yabo sebu yanjye ndetse yabo nawe ga Rugigana sebu yanjye ndebere mwana amaguru rero umuntu umwe kuri Rukara Bishingwe ajya duhuriye kure nyato. Ni umugabo w'ibigango ushinguye ku burebure bwa metero 1 na santimetero 90. Ni umugabo w'igitinyiro mu Rwanda n'i Nyanza, icyogere mu Gahunga basingizaga intahana batatu. Niwe Rukara Rwa Bishingwe wa Sekidanda, umugabo wishe umuzungu Padiri Rupias Paulin, akaba izingiro ry'inganzo y'abakirigitananga. Uyu niwe tugiye kureba nk'uko bisanzwe mu nganzo n'amateka, aho tubabwira inkomoko y'inanga, ibisigo, imbyino, ibyivugo n'ibindi. Rukara ni mwene Bishingwe wa Sekidandi na Nyirakavumbi basingizaga nyina w'ivubi, umugabo wabyirukiye mu Gahunga k'Abarashi mu muryango w'intwari n'abatoni b'ibwami. Rukara mu mateka bavuga yuko atavugirwagamo ndetse ntiyigeze yumvikana n'abazungu, ariko kandi ngo nta kabura imvano kuko se Bishingwe mu 1901 yahitanywe n'umuzungu wari umusoda muri Kongo mbirigi ubwo bari bamaze gushyamirana. Ntiyavuze rumwe n'ibwami kuko yibukaga ko Kigeli wa kane Rwabugiri yatanze sekuru Sekidandi akicwa ndetse nawe akarokoka ku munota wa nyuma i Nyanza, arokowe na Padiri Leon Classe ndetse na Defies. Ariko se amateka ye ahera he? Turifashisha umwanditsi Jean-Pierre Chrétien mu gitabo cye L'invention de l'Afrique du Grand Lac, une histoire du XXe siècle, ndetse n'ibindi bivugwa mu nanga ya Sebatunzi murimo kumva. Byose bitangira hagana mu 1908 kugeza mu 1909. Icyo gihe hari mu ntambara y'isi. Mu mwaka wakurikiyeho rero mu 1910 nibwo habaye inama i Buruseli yo gushakira umuti ayo makimbirane y'intambara. Muri izo ntambara hagati y'Abadage, Abongereza n'Ababiligi byabaye uburyo ku batware b'Abanyarwanda kubona ko nabo bashobora kwinjira muri zo ndetse bakazigiramo uruhare. Bumwe mu bushobozi bari bazwiho Abanyarwanda ni nk'uko bari bamaze kumenyera kandi bari bamenyereye kurwanira mu mashyamba yo mu birunga, kurwanira mu misozi itumburutse, mu buvumo, ibishanga byuzuye imfunzo ndetse no guca ibico, aribyo bita ambushi. Kuva mu 1904 misiyoni ya Rwaza ndetse na Nyundo nizo zari zahuye n'akaga k'ubwigomeke bwa bamwe mu batware b'ingabo bo muri ako karere k'Umurera. Ibyo byatangiye kuva mu mwaka w'1906 ndetse n'1907. Urugero, mu misiyoni ya Rwaza bahuye na Rukara Rwa Bishingwe utaraboroheye mu mirimo y'ibwirizabutumwa bakoraga. Ariko se uno Rukara yari muntu ki? Rukara bavuga ko yari umugabo muremure w'ibigango kandi wari ufite nka metero 1 na santimetero 90 nk'uko nigeze kubivuga, akaba umurwanyi rwa nkubebe wabyirataga kandi akanabigendera. Rukara yari umukungu dore ko yari atunze inka zibarirwa mu 500, akaba yari afite ijambo bitewe n'ababyeyi be bari bakomeye ndetse n'abagaragu benshi yari afite hirya no hino. Urugo rwe yari yararwise Nyanza, nko kuhagereranya n'ijabiro ibwami i Nyanza kwa Musinga aho yari atetse. Muri make rwose yifataga nk'umwami cyangwa se umuhinzi wategekaga ababarirwa mu bihumbi. Imyitwarire ye imbere y'umwami Musinga yayibonagamo ubwigomeke. Sekuru wa Rukara kandi yari yarishwe na Kigeli wa kane Rwabugiri, ariko umuhungu we Bishingwe ari we se wa Rukara akomeza kuba umutoni bwami kugeza ubwo arashwe n'umusirikare w'umuzungu wo muri Kongo mbirigi nyuma y'ubushyamirane bagiranye. Rukara nawe yakundaga kujya ibwami kwa Musinga kenshi kugeza mu 1906. Nyuma yaho yaje kugirana amakimbirane na shefu Biganda wari umutoni wa Musinga. Ibi byaje gutuma Rukara atabwa muri yombi Nyanza ibwami. Amahirwe yo kurokoka ingoyi y'urupfu aho yari aboheye ibwami ayakesha abazungu babiri barimo Padiri Leon Classe ndetse na Defies bamusabye ibwami ngo abayoborere mugenzi wabo witwaga Chekanoski wakoraga ubushakashatsi ku bijyanye n'amoko ndetse washakaga kwerekeza mu majyaruguru y'u Rwanda. Ari ubushakashatsi ngo yashakaga gukora ahuza icyaka cya Mecklenburg giherereye mu Budage ndetse n'akarere k'Umurera kare karimo ibiyaga bibiri ari byo Burera na Ruhondo. Nguko Rukara yarokotse asubira mu Murera, kuva ubwo arerura yigira umuhinza mu Murera ntiyongera gukurikiza amabwiriza y'ibwami. Nubwo ariko yari arokotse Nyanza kandi arokowe n'abamisiyoneri aribo Padiri Leon Classe ndetse na mugenzi we,
n'ubundi imibanire ya Rukara n'abanyaburayi ntiyari shyashya. Rukara ntiyari yarigeze ajya kwiyerekana ku misiyoni ya Rwaza. Yagiyeyo hashize umwaka wose, ni ukuvuga mu mpera z'1904. Kuva atarashishikariye gukorana n'abazungu ndetse n'abamisiyoneri by'umwihariko, nta wabura kubihuza n'urupfu rwa se Bishingwe wishwe n'umusirikare w'umuzungu wo muri Kongo Mbirigi ubwo bashyamiranaga. Iyo nzika yari irimo ahagana mu 1901 kubera ko ari bwo se yapfuye. Agahinda k'urupfu rwa se kandi kakiyongera ku nka z'amashyo yabo yanyazwe n'abacuruzi babiri b'abazungu, umunya-Autrichia Schenderare n'umunyafurika y'Epfo Prestorius. Ibyo babikoze mu 1905. Kubera uwo mujinya wose rero, mu 1908 Rukara n'abantu be bagavye igitero ku itsinda ryari riyobowe n'Umudage Kristein ubwo bari mu bikorwa by'ubushakashatsi ku miterere y'ubutaka muri ako karere. Rukara amaze gukora ibyo yarahunze, ariko nyuma aza kohereza inka yo kwigorora ndetse n'inzovu abyoherereza Rezida wa Kigali. Rukara nyuma yo kohereza indabukirano yategereje igisubizo kivuye kwa Kantaraheba mu 1909 bitewe nuko uyu Rezida yari yaragiye mu kiruhuko cy'akazi wabo mu Burayi. Ibyo byatumye agabanya amarere, binatuma mu ntangiriro z'1910 misiyoni ya Rwaza igira umushefu ari we Rukara utuje, kuko yatinyaga kwikururira akaga k'ibwami batari bacyumvikana, ndetse no kwihorera kw'Abadage bashoboraga kumugabaho igitero bitewe n'ibikorwa bye yaraherutse gukorera abantu babo. Rukara umugabo w'amahane, Rukara umugabo utarumvikanaga n'abazungu, cyane cyane abamisiyoneri. Rukara wishe umuzungu intahana batatu nk'uko bamusingizaga, ariko se ubundi kuki yishe uyu mupadiri? Bapfaga iki? Sebatunzi Yosefu yabivuzeho mu nanga ye ndetse aranabicuranga. Ubundi umuzungu yishe niwe Padiri Paulin Lupias. Abanyarwanda bari barahimbye Rugigana akaba padiri mukuru wa misiyoni ya Rwaza icyo gihe. Padiri Lupias yavukiye ahitwa Iredeze mu 1872 agera i Nyanza mu 1901. Aza koherezwa mu Rwanda mu 1906 mu butumwa bwihariye bwo kuba padiri, ariko mu 1910 akaba yarafite imyaka 38. Padiri Lupias yaje kurwara umwijima, ariko akomeza gutwaza no kuyobora misiyoni ya Rwaza ku Cyusa ndetse n'Igikabwe. Hari ibintu bibiri byabaye biganisha ku rupfu rwa Padiri Lupias. Icya mbere ni amakimbirane yavutse hagati mu nzu y'abarashi, ni ukuvuga hagati ya Rukara ndetse na mubyara we Sebuyange, aturutse ku kutayoboka kwa Sebuyange ndetse no gushimuta inka ze bikozwe na Rukara afatanije n'abantu be. Ibyo byatumye baregana, bitabaza misiyoni ya Rwaza ngo babakiranure, ariko misiyoni ya Rwaza irananirwa, ibohereza i Nyanza kwa Musinga ngo abe ari bubikiranurira nk'umwami w'u Rwanda. Sebuyange yagiye i Nyanza kuregera umwami Musinga, naho Rukara utari butinyuke kuhagera kubera ibyo yahaboneyeyo, ahitamo kohereza intumwa ijyanye n'impongano. Muri icyo gihe mu Rwanda hari Rezida w'umusigire Liyetona Godius. Uyu hamwe na bagenzi be bagira inama umwami ko ari byiza ko yakongera kwiyunga na Rukara. Musinga amaze kumva ikirego cyari cyazanywe na Sebuyange, yohereza intumwa ye umugabo witwaga Shingamiheto ngo ashyire ubutumwa bumenyesha abamisiyoneri birwaza iby'icyemezo cy'umwami kuri ayo makimbirane, ndetse abaha n'urwandiko rubasaba kurinda intumwa ye, mbese bakajya hagati y'ibwami n'abafitanye amakimbirane. Kubw'iyo mpamvu rero misiyoni ya Rwaza yagombaga kwinjira mu buryo butaziguye mu mikirize y'urubanza hagati ya Sebuyange na Rukara. Shingamiheto yageze i Nyanza ahagera ku itariki 31 Werurwe. Padiri Lupias akibona ubutumwa bwa Musinga yiyemeza kujya gukemura urwo rubanza. Mu ruturuturu rwo ku itariki ya 1 Mata afata imbunda ye hamwe n'abantu be ba hafi bagera kuri 4, ndetse n'indi mbaga y'abantu yari ifite amatsiko y'urwo rubanza igenda yiyongera ku bamukurikiye, bajya guhura na Sebuyange ndetse n'intumwa y'ibwami, barakomeza bajya kureba Rukara. Ahagana saa 2:15 za mu gitondo bahuriye na Rukara hamwe n'ingabo ze zimukikije ahari hagenwe, bavuganaho nk'iminota 30, ariko Padiri Lupias yemera gushinga inteko aho ngaho bahuriye akaburanisha urubanza uko yabisabwe n'umwami. Nibwo yicaye ku ntebe ari kumwe n'abagaragu be 4 bari bazanye. Icyakora intumwa y'umwami ikurikiraho Shingamiheto
Sebuyange nawe wari wareze rukarakurikiraho hamwe n'umuvandimwe we Kamana. Hataho umusaza Ruhanga wa Simpenzwe wari umushefu wari sushefu hamwe n'umuhungu we. Uyu Ruhanga anavugwa mu nanga ya Kamananga ka Sebajura. Tuzabagezaho mu minsi iri imbere ibikubiye muri iyi nanga n'amateka yishamikiyeho nk'uko biri mu mujyo wacu. Byasabye ko Padiri Rupiyasi ahosha umuvundo wari aho yigize inyuma abari bamushyigikiye. Ibumoso aheza aba Rukara, iburyo aheza ba Sebuyange, mbese biha urubuga. Rukara ariko akaba yari yicaye yegeranye n'ingabo ze zari zitamugiye kure. Nguko uko yatangiye kuburanisha Rukara wari usutaraye cyangwa se usutamye imbere ya Rupiyasi. Ibintu byahinduye isura ubwo muri urwo rubanza intumwa ya Musinga Shingamiheto yategekaga Rukara kagomba gusaranganya ubutware na mubyara we Sebuyange kandi akamureka akigenga aho gukomeza kumubera umugaragu. Rukara yararahiye arirenga arahakana ati singabana ubutware na Sebuyange ndetse ndajurira umwami kuko nzi neza ko iki cyemezo wowe Shingamiheto uvuze ari ikinyoma atari ko yakigutumye wowe Shingamiheto. Ibyo yabivugaga azi neza ko atari butinyuke gukandagira ibwami bitewe n'ibyo yari yaraboneye yakarokoka ku bwa burembe. Intugunda zavutse ubwo ariko intumwa zari zihagarariye umwami zivuga ko hakiri kare ndetse ko abafitanye amakimbirane aribo Sebuyange na mubyara we Rukara bagirana imishyikirano ibintu bigakemuka mu mahoro aho kugira ngo bakomeze guteza isaha aho ngaho. Uwo munsi wabaye imfabusa, urubanza rubura umwanzuro, Rukara aba Rukara. Muri ako kavuyo Padiri Rupiyasi yari asanzwe afite ikindi kirego yari yaragejejweho na sushefu Ruhanga wa Simpenzwe, nawe wari umaze igihe kirekire atumvikana na Rukara. Ruhanga yaregaga Rukara ko hari hashize amezi agera kuri 6 abantu ba Rukara bamunyagiye inka 6. Inyandiko zo muri misiyoni ya Rwaza icyo gihe zagaragazaga ko muri izo nka zanyazwe n'abantu ba Rukara harimo imwe ya Ruhanga yari yararagijwe na misiyoni. Icyo kirego cyazamuye intugunda. Padiri Rupiyasi yita Rukara umunyoni cyangwa ibandi n'umubeshyi ndetse yemeza ko izo nka 2 muri 6 byavugwaga ko zanyazwe zahishwe kwa sebukwe Bitahurugamba. Uyu niwe Bitahurugamba yabajije Padiri Rupiyasi ati ko wajuje kwigisha iby'inka za Bitahurugamba ubije muti. Padiri Rupiyasi wasaga n'umaze kurakara yabwiye Rukara katagomba kurengaho izo nka zitagaruwe. Rukara wabonaga ko ikirere gihindutse ashobora kuba aguye mu mutego aho yakicaye yarahagurutse yigira inyuma. Rupiyasi wari ufite imbunda arahaguruka aramwirukankana aramusingira. Mu guhizana barasitaye bombi bikubita hasi. Uko bakaguye hasi baragundagurana. Umuzungu Rupiyasi akaba afite imbunda, Rukara akabukira ingabo ze ati mu muti kuresha. Ako kanya Rupiyasi bamutera amacumu 2, rimwe mu gahanga irindi mu nda. Iryo mu gahanga yaritewe na Manuka mwishywa wa Rukara, irindi ariterwa na Rubashamikore wabiraboneye, undi mutware nawe utarajyaga imbizi n'abazungu. Bamaze kubona ibyo bakoze bagize ubwoba burabataha barahunga bibagirwa no gutwara yambunda. Nawe unyumvire ubutabazi bwahageze nyuma y'isaha iryo sanganya ribaye buvuye kuri misiyoni ndetse no mu nkambi ya gisirikare yari mu Ruhengeri. I Kigali naho bohereje ubundi bufasha bwa gisirikare ndetse no ku Gisenyi bibuko. Biba urugamba rukomeye. Abakoroni biyemeza guhorera mwene wabo bakurikirana abishi. Ibyo byamaze ukwezi kose kwa Mata. Abanyagahunga bahungiye mu bufumo, inzu zabo ziratwikwa, Rukarahungira muri Kongo. Ababirigi bajya kumuhigayo baramuheba, ariko kuva icyo gihe inkambi ya gisirikare ya Ruhengeri yongerewe ingufu kuko bari bamaze kugira icyoba kandi inkuru zivuga ko Rukara nta wamutsinda akomeye kurusha uko babikeka. Ibigwi bya Rukara byabaye ibindi ndetse bamwe mu batware bahigira hasi no hejuru icumu ryishe umuzungu kuko bumvaga ko ririmo imitsindo nk'uko bumvaga ari igitangaza umuzungu kwicwa n'icumu ryacuzwe n'umunyarwanda. Mbese rwose izo nkuru zitangaje z'ubuhangange bwa Rukara zavugwaga kuri we nk'izivuga ko imbere ye imbunda irasa umwotsi aho kuba isasu. Nibyo byabahangayikishije. Abadage byabibukije ishyano bahuye naryo mu ishyano barwanye n'aba
wa Tanzania mu gihe cy'inkundura bitaga Majimaji mu 1905. Iyo midugararo yasaga n'iteguza ubwigomeke bwa Ndungutse wafatanyije na Rukara mu 1912, ariko amaherezo Rukara yaje kwicwa muri uwo mwaka nyine 1912. Ariko se ni gute igihangange Rukara cyaje kwicwa? Abanditsi batandukanye, abashakashatsi ndetse n'uruhererekane mvugo bigaragaza ko yatanzwe na Ndungutse. Uyu nawe wari wariyise umwana wa Rutarindwa yigomeka kuri Musinga. Ndungutse yafatanyije na Rukara kwigomeka ku bazungu ndetse n'ibwami. Ariko umwanditsi Leon Derimas avuga ko nyuma yashatse gucudika nabo, ubwo ni Ndungutse, ariko padiri mukuru wa Rwaza amubwira ko atacudika n'umuntu wahishe Rukara kandi yarishe padiri wabo, padiri mugenzi wabo, padiri Rupiyasi. Ndungutse iby'ubucuti bwe na Rukara yabivuyeho, amugurana gushaka ubucuti n'abazungu, mbese amugira igitambo, maze atanga Rukara muha abazungu, amushyira abasirikare 4 bari kuri poste ya gisirikare ku ntera y'amasaha nk'abiri avuye ku misiyoni ya Rwaza. Nubwo cyari ikimenyetso cyiza kuri Ndungutse washakaga kwiyunga n'abazungu, ntabwo byamuhiriye, kuko ubwo abasirikare batwaraga Rukara kwa Rezida ku itariki 13 Mata mu 1912, abandi babarirwa mu ijana bayobowe na Liyetona Godius bari kumwe n'abarwanyi bagera ku 3,000 boherejwe na Musinga, bagose kwa Ndungutse amazu barayatwika. Ndungutse yicanwa na benshi mube, ndetse abagore be barohwa mu buroko. Ibyo kwicwa kwa Rukara azira kwica padiri Rupiyasi Alias Rugigana tubisanga mu nkuru mbarirano yasohotse muri raporo ngarukamwaka y'abamisiyoneri b'Afurika padiri Rupiyasi Paulin yabarizwagamo. Muri iyo raporo nimero ya 7 yasohowe hagati y'umwaka w'1911 ndetse n'1912, isohowe na misiyoni ya Rwaza, kuva ku rupapuro rwayo rwa 411 kugera ku rupapuro rwa 413, umwanditsi wayo Leon Derimas wari kuri misiyoni ya Rwaza igihe bicaga Rukara yagize ati: bapfuye bombi bamanika Rukara. Tariki ya 17 Mata 1912, Rezida yazanye Rukara mu nkambi ya gisirikare mu Ruhengeri, aho yagombaga kwicwa amanitswe ku bukeye. Rezida yadutumyeho ngo tuze kureba uko Rukara yicwa. Byari biteganijwe ko agomba kwicirwa mu Murera kugira ngo bitange isomo ko ari we wese muri ako gace uzahirahira yigomeka. Yari yatumyeho abatware bose n'ibisonga byabo. Yari yatumyeho ngo tumenyeshe abakirisitu bo mu misiyoni ngo nabo baze kureba. Birumvikana rero ko tutagombaga kuhabura, kandi byari uguhorera umwe mu bacu bari barishwe na Rukara. Tariki 18 Mata mu 1912, je Derimas na padiri Van Bayer twafashe inzira igana mu Ruhengeri duherekejwe n'ababarirwa mu 3,000. Basubiyemo urubanza rwa Rukara. Rezida yunganiwe n'umusirikare mukuru hamwe n'undi mugabo wari umuveterineri, nibo bari bagize inteko iburanisha. Abashefu bari hagati ya 7 n'8 nibo bari bagize inteko isuzuma imiburanishirize. Twe twarabafashaga. Mu masaha agera kuri 5 humviswe abagabo 5 babonye ibyabaye. Bose bahurije ku buryo Rukara ari we wategetse abantu be gutera amacumu padiri Rupiyasi. Rezida abaza inteko isuzuma imiburanishirize uko babyumva bose, hanyuma bemeza ko Rukara agomba kwicwa. Nyuma y'iminota mike basuzumye imikirize y'urubanza, urubanza rurakatwa, byemezwa ko Rukara yicwa. Rukara agerageza kwiregura, asaba Rezida kutazamukorera ku bana. Nyuma ahekenya amenyo, arahindukira azengurutse amaso mu basirikare be bari bamukikije. Uko yari akaboshye, ibyunzwe biramurenga, atangira kwihanagura mu gahanga akoresheje ibiganza byari bibohesheje umunyururu. Umunyururu umwe ukaba uboshye mu biganza kugera ku ijosi. Inkingi yagombaga kurasirwaho yari yashyizwe mu metero nk'ijana. Nuko baramujorera ntawe uvuga. Habanza abazungu, bakurikirwa n'abasirikare 4 bahetse imbunda zabo ku ntugu, hataho Rukara ashorewe n'umusereja. Rukara yaraboshye, hakurikiraho abandi basirikare. Nko mu ntera ya metero 30 havuze amasasu.
havuga amasasane. Twahindukiye dusanga Rukara aryamye hasi yatobaguwe n'amasasu, iruhande rwe haryamye wa muserija wari umushoreye. Rukara yari yabashije kumukuraho inkota yari yitwaje ayimutera mu byano. Nyuma y'iminota mike Rukara na wa muserija bari bapfuye. Sinakubwira agahinda twe abasigaye aho ngaho twiriranwe umunsi wose. Nyamara kuri Rukara icyo gikorwa yakoze cyamugeze intwari n'icyogera ibihe byose. ati umuzungu witwa Rugigana ndakiyambaye nka Bishingwe umwami yambereye nguko uko Rukara yapfuye. Sebatunzi Yozefu nawe ashingiye ku nkuru y'ibyo tumaze kubabwira yahisemo kubishyira mu nanga kugira ngo ibisekuru n'ibisekuru wowe nanjye n'abazakurikira bazamenye iyo nkuru. Abakomoka kuri Rukara barahari, harimo abuzukuru be na n'ubu bagituye mu gahunga k'Abarashi. Yari inganzo n'amateka. Mugira amahoro. baraje bakemba n'uruyende baraje bemeranyijwe n'urukandayira yatumije Nyiragatare ayitereka bakemba